data we buraba giye kugira gute uretse zurenga kire akizavura zasenga wotetse ibyo bibi ugomba kumenya ko ugomba kurya neza ngebire ubukomye urusyo akomana ingasire Kujyana. Ese wundi kucyo utisirambuje? Uramugore wa. Uramugore ni ndaya butwi nuzamushora. Ni inchuti yanjye. Oya Sheri nta kintu wambwira ntago nabyumva ariko ubuhungu bw'iki giye bwabaye buri. Hari ikintu nigeze nkwima hari iki na kimwe? Na kimwe Sheri umva ubwiye. Kuri murandye umutima uragira gutera muri za baby. Ni kugusobanura. Usobanura. Ni umuntu twakoranye ni inchuti yanjye. Ukorana ukandikaho baby. Nge ntago ibindi birabikoramo. Ntacyo ntaguhaye ntacyo ntagukore. Umva inzira yakuzanye. Ngiriya. Sheri. Iyakwinjije ngiriya ni nayo iri bugusohore. Mbabarira nacyo mvugana nawe oya beti chaho umva mubwiye nacyo mvugana nawe umva Sheri reka nkubwire haguruka mvira mu rugo banze nyumve banze mvura mu rugo mvira narahombye ihaje reka nkubwire sohoka mvira mu rugo oya nacyo mvugana nawe narahombye ihaje reka nkubwire uwo mugore ni umugore w'umugabo ukora hari mu igaraje witwa Paco hanyuma naramwiyamye ndamubwira ko mfite umugore ariko akomeza kunyiye ko nyandikira amamagara Ni dodo ni byo byo ibintu bicyo atetse ubugari na dodo nese shiri kwatsa iki cyumba cya woneke ibyo bitavuye ndavuze ibyo ntago bindeba ukumva wagomba guteka inyama cyupu cyupu ubugari na dodo kwere mu rugo rwanjye ngebe none se kubise ko ntakira kamera mutware wanjye wari kugira ngo mbigenze niko ibyo ntago njye bindeba ku bugari na dodo kwere njye mu rugo rwanjye ngebe cyo ushaka no kurya ibyo byiza uri kunyumva Atiri bwibeje birjes birje ngumve jase reka ko kugira nk'inuza jase tuwatugusa ani bintu mugabo na njewe cyangwa ni ibyondo ako mugabo wanjye ko mba nigiye kuzambira ikibazo kandi ngukunda reka ndiye kandi ngukunda urankure se ngunda mbibi ibi ni ibyo njewe ngabo na njewe ubuzi ko nabe gutame dodo None se ko ndatetse bibonye n'amafaranga wampaye wari kugira ngo mbigenze ko Gendi hafi kugende ngo ivuri ko ushaka kugira inyama ngiye Samaki Chips Kanura amaso Were wapo Nzonye ko ni ibiryo nk'imiki ngiye mu rugo rwanyu Ndimo amafaranga ahagije Ujya ntaka amafaranga se amafaranga ngiye Nta nako ntaka bahagije Icyumbi ntako kirimo ibyo byose Nyama kukira kitu Ubusi icyo kinyama kigura ibihumbi bitatu koko ni ibyo Ntabyo nzige ntabwo njya ku isoko ngiye cyo nshaka ni inyama ngiye Sino ya kuhumuri ibi to tatatatata Ongo waze kwa wabirja Uka birja Birja Ache Senze kusa Miru eneza Hadi deo doran shaka Nano dufita na deo doran neza chane Ahuko wa mgira na matu Shaka se Ya infinite Infinite
amadiodora turayafite meza hano rwose yego tukagurisha demia na nubwo ari menshi rwose oya kubese kugira ngo se nanubwo ari ngombwa kunyishyura rwose ntabwo ari ngombwa oya nta kibazo umva se umuntu ntabwo yakwishyuza umukobwa mwiza nawe se utari wagenda nta kuntu wamfasha ukampaka nimero kawe ko numva nagukunze cyane wenda one day wabonye akanya twazajyana tugasangira agakofi tukanaganira bigiye kuri hari ikibazo umusore mwiza nkawe se urumva nakanga ko dusangira hanyuma se ndandikaho gute nitwa Belize ninyamirambo nitwa Belize ubwo n'akazina keza nzi ko akazina kajyanye n'ubwiza bwawe rwose ndakubonye ngira ngo ni miss wese kwa ko afurika nta n'ahantu merci aussi kanjenge rero urakoze cyane nawe ni Belize merci beaucoup nawe urakoze cyane urakoze cyane kandi ni karibu rwose uzajya unagaruka urakoze cyane Imana ijyane nawe Naramwiyamye naragerageje Sheri naga nawe ugenda ushyiraho akantu urangije baby muri telefone niwe wayisevinge mu yawe noneho telefone nanakuguriye umva Vashiri. Abana barirwa abantu kabarangira gute? Icara hasi basi tuvugane. Umva. Oya. Tuva. Sheri. Ah ah. Nacho mvugana nawe chaho. Sheri. Chaho. So. Reka nkubwire Sheri. Vira mu rugo. Reka nkubwire. Basi nawe ugenda ugerageza ujye kumubwira. Imitungo yanjye yose nayikumariyeho. Umva Sheri. Abana banjye baranyanze hejuru yawe. Wanyumvishe se nanjye. Sore bwo ubuntazi bw'iki gihe bwabaye buta. Sheri. Uzajye kwiyamuka bo wiwe. Nanjye naramwiyamye. Yewe. Icara hasi kwanze tu. Akubusore bw'iki gihe bwabaye buti. Banza wicare hasi shine. Baby. Umva mukunze. Nge naramwiyamye naragerageje byaranze. Fata nimero ze nge kumwiyama. None se shine. Wese kuki utamwiyama? Naramwiyamye byaranze. Okay, urabinyemereye? Ndabikwemereye. Sawa. Kandi nisanga ari byo koko. Nukuri. Nge tuzabonana. Shine. Urumva nakubeshya? Sheri, ngiye ku kazi, sibyo? Umunsi dufite akazi kenshi. Ariko nari mfite hano amafaranga 200,000, ndaza kwihangana. Reba ikintu ufata, wafata amata cyangwa se wafata agakeke, wiyaranje, sibyo? Sheri aya. Sheri nibwo bushobozi mfite ihangana sibyo? Ndabizi. Biratanangura mitiyo. Sheri ndabizi ariko ihangane nibwo bushobozi mfite kandi wenda nimugoroba hari ikintu ndi buze kubona sibyo? Hanyuma se ntabwo uri buze kurya? Sheri ndaza nimugoroba. Umunsi dufite akazi kenshi na turaza ndaza nimugoroba ihangane sibyo? Sheri hari igihe mba mbona uzansaza pe abandi bagore babasigira za 50 ariko wowe ngo ni bibiri. Sheri ndabizi ariko ubushobozi nibuboneka nzaguha icyo wifuza mugore mwiza kandi urabizi ko ngukunda sibyo? Okay. Sheri reka mbwire se ihangane Sheri reka ubushobozi nibuboneka nzaguha icyo wifuza cyose sibyo? Sheri ihangane sibyo? Sheri reka ngukunda ahubwo reka ngende nakerewe sibyo Sheri? Bye. Reka ngende umunsi mwiza abona ma televiziyo zanyu za buri munsi mana yanjye mana yanjye ariko se televiziyo mu gitondo saa sita nimugoroba iki
ubu mwamwumva ariko muzi ko televiziyo itera amaso nyine umuntu ajya mu ikaya kumva ararambiwe tugacishamo tukaza no kureba televiziyo guhera mu gitondo iyo nje muri nsangamuyireba najya nahagaruka nkasanga murareba televiziyo nta kandi kazi inzu ibintu byose biba biteraguye hejuru ariko ubwo nta soni mufite yisuka amashuri yahagaze amashuri yahagaze ni televiziyo gusa ariko tuvanga no kureba mu ikaye ariko nyine hagati aho ngaho abona matwabireka hari ikibazo mfite ngiye na mugenzi wanjye ikihe se mama se mama iyo wifashe ukazana umugabo ukavuga ngo tumwite dadi kandi uzi ko dadi wacu yapfuye ntiyabishatse kuvuga iki yarazubye se hanyuma nyine turagira ngo tubwire kuri icyo kibazo ariko reka mbabaze mwarambyaye narababyaye ndashaka ngo musubize icyo kibazo waratubyaye rero niba narababyaye ufite uburenganzira mu rugo rwanjye ufite uburenganzira bwo kubayobora urumva hari ikintu mwigeze mumburana amashuri meza murayiga mugenda mu modoka nziza ntacyo ntabakorera mutembera heza kuki mushaka kunyima uburenganzira bwanjye bwo kunezerwa aricyo nababwo mwamburanye ariko ibyo mwenyine navuga nibyo maze agatsinda kuba n'impanga buvuga kimwe bukavugira hejuru nk'intuza igicyo kamwe kaba gatekereza kandi niko ariko nuko bishaka iki murashaka ngo ikintu biragaragara nese ibintu ubukora ejo bundi usanga twabaye imbabazo ku mihanda ubwo uzashakisha ngo byatewe n'iki reka mbabwire muranyumva neza mukuru guture uriya muhungu ndamukunda muranyumva uriya niwe buzima bwanjye ndamukunda ibyo mwakora byose ntimushobora kumumbuza taratubangamiye yicaye atubwira ngo tumwite dadi kandi tuzi ko yapfuye mbese ukabona mva ni umuntu ubyuka yicaye nta kintu yakora ngo ni dadi mu ntebe yagaranye ariko tubwira ngo tumwite dadi kandi tuzi aho yagiye ariko mugomba no kugira ikinyabupfura ese atari wuje hano hari undi ntabwo we mwamwubaha abakobwa tumwubaha gute waba se utabwira mumwite dadi kandi atari dadi tubwire nyine icyo mupfana jewe uriya muhungu munamumenye munamwubahe guhera ino saha ni umugabo wawe mbese ubwo nishyari wawe muri make mbega ngaho wamukuriye telefone ihenze buri kimwe cyose mugomba kumwubaha nta n'icyo ntazanamuha namwe nta kintu nzabima umwana niwe mutima wanjye kandi n'umwana kabisa niba ushobora kumumura niyo mwagira muti ariko mumbabarire mwintera stresse umva narabareze murandushya ndi ngenyine papa wanjye amaze kwitaba imana murumva mundebere kurera impanga mungana gutyo mukaba mugeze aho ngaho mwarasigaye muri impinja none mutangiye kumpagata mwaretse haruka umwana uba warengeye umva ndabiyamye yewe uzasi ni umuntu ukuze umwana niwe nka sugar mami niwe nshaka uriya ni unezeza muranyumva ngaho mugura imodoka ya telefone ihenze ibintu byose iriya si imodoka iparitse hariya iriya si iyanya ndetse nubwo ngo abantu bose bajye bahereza ibintu ariko ntabwo twabishimye umva mbabaza ariko ikibazo kimwe ari njye ari namwe ninde wabyaye undi ni umutungo wa data tugomba kugiramo uruhare cyane umuha imodoka yazayiguriye se cyangwa mwarabyaye cyangwa ninjye wababyaye murantegeka se cyangwa ndabategeka kuba waratubyaye ntabwo subiza icyo kibazo ngabanye ubushinzi murantegeka cyangwa ninjye ubategeka uru rugo ni urwanjye rero ngomba gukoramo icyo nshaka ariko natwe urumva uyu mutungo ni uwa data ntabwo agomba kuza mana yanjye we papa wanjye amaze igihe kingana iki cyose n'amafaranga kujya kuyigura imodoka umva icyo mwakora cyose ntago muzanca kuri uriya muhungu ndamukunda ni unezeza kuri buri kimwe cyose muranyumva mwa bakobwa mwe nanjye nkeneye kunezerwa sibyo kunezerwa nese ibi bintu mama muri kudukorera mu maso ubwo ngubwo reba turacyari abana ubwo ngubwo ejo nitwaba za sefini ukazana ibintu birenze kandi wareze nabi ndera nabi nese ubwo rero uduha ni ubuhe mana yanjye we umva mwa bakobwa ntabwo rero uduha ntabwo ari byiza pe oya ndabiya ukabona mbese ego ngo tumwite dadi umva ndabiya